yicaye hariya. Big Town TV tukubona byakunuka ari hano hafi. Aha ndetse ndabona yiteretse ibyo kurya. Reka tumwegere tumuganirize. Ntabwo ari uko bagombye kubigenza. Bon appétit by the way. Bon appétit kabisa. Merci ariko nanone koza gushyira umuntu ku karubanda ari kurya. Mwese uyifuza ngo nkomeze nk'amazi y'ibishyimbo. Duhe na ka potage. Reba na ka potage. Ariko warihaye kabisa. Usukumwe abantu bakiye hano muri Kigali barira kuri hoteli. Cyangwa ahendubuze. Oya, icyo nshaka kuvuga guhendane. Ubuse ko ari umuntu ufite igitsina akagikura 100,000. Urwo ni urugero rutari kure. Ukabutajya muri hoteli ngo uryipura 500,000 ukagura igitsina cy'100,000. Ni naho ahantu hambere nshaka kuba narasebye. Kuko hari ibirahure bihari ugira ngo harakinguye. Kubera kugira ubwami najya nkubita w'umutwe. Eh najya nkubita w'umutwe abantu barimo imbere bose barikanga bagira ngo ni grenade baguye. Kubera ko ngiye ntabwo usambanye namamaze. Video zanjye nyina uzazikurikire neza ni comedy. Kuba umuntu yakwambara imyenda migufi n'umunzira turababona bambaye imyenda migufi. Byo nta gitangaza kirimo. Njewe nta na rimwe, nta bishego nyina muturuka kuri episode ya mbere mugire kuri episode ya 80 niyo ngezeho. Bakore no mu mpande zose. None se umuhanzi we ntajya nakoresha umukobwa wambaye ikariso yactinga. Iriga buriya kuri ya yakitinze nibwo indirimbo igera kuri. Yo, what's up people? It's a Big Town 5/5 cyangwa se 5/5. Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza aho mudukurikiye muri mu bice bitandukanye by'isi. Ushobora kuba udukurikiye uri muri biro yawe uri mu kazi cyangwa se udukurikiye uri mu rugendo aho waba uri hose ku isi wumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Reka tubahe ikaze mu biganiro byacu bitandukanye. Hanyuma rero aha mubona turi ni kuri Zebra Hotel ni ahantu ha fresh turi mu mujyi mu Kiyovu. Aha rero niho nyuma yuko tumaze kubona amakuru atandukanye avugwa kuri filime nyarwanda zitameze neza cyangwa se zivugwa ko zaba zirimo bya bindi bita ibishegu n'urutonde rwasohotseho na imwe muri shene yitwa Byakunuka Comedy. Twaje rero gutohoza tumenya ko Byakunuka ashobora kuba yasohokeye muri hoteli twifuza ko twahagera uri tukaza kumubaza byinshi birambuye bijyanye n'ayo makuru agenda avuga ko cyano zaba zigiye guhagarikwa yuko byangiza sosiyete nyarwanda. Ese ubundi we arabyemera ko ibintu bakina ari ibishegu? Ibyo byose rero turaza kumenyera mu Kigali. Ikindi kandi amakuru ajya avugwa ko burya ngo byakunuka ngo ni umuntu cyane ngurira mu mahoteli ngo hano muri Kigali ngo na hoteli n'imwe ngatariramo cyane cyane hoteli ziyubashye nk'iyi ngiyi tugiye kwinjiramo muri kano kanya. Reka rero twinjire turebe ahantu yicaye cyangwa se tunabaze niba yanahageze ubundi tuganire byinshi birambuye amakuru menshi amaze iminsi yavugwa muri sinema nyarwanda by'umwihariko ndetse n'uburyo bakoramo filime zabo niba bubona bwabyo bitabangamye. Nizere ko rero turi kumwe 5/5 reka twigire imbere hano gatoya. Yes. Icyo hari BigTown TV tukubona byakunuka ari hano hafi. Aha ndetse ndabona yiteretse ibyo kurya. Reka tumwegere tumuganirize. Yes Byakunuka. Ndio manyo uko kuzoganiriza umuntu. Abakuruze. Miseni ha karibu. Ntabwo ari uko bagombye kubigenza. Bon appétit by the way. Bon appétit kabisa. Merci ariko nanone koza gushyira umuntu ku karubanda ari kurya. Nanone ntabwo. Oya, na urumva ko ibintu bimeze natekereje ndavuga ni uri hano ari umuntu aramubwiye kuri hano kuri hotel ndavuga ni byo byose reka magusange. Gusinyanganije mu masaha ya lunch banambwe ku buryo amalunch yose yafatira mu mahoteli hano Kigali nibyo. Jado nakubeshye nuko nsanze uri inshuti yanjye ariko iyo biza kuba wenda ari undi muntu nta nubwo byari bworohe kuko burya isaha yo kurya ni isaha yo kubaho ku muntu. I'm sorry kabisa. Mbanafashe umwanya wo kuza ngo nduhuke mu mutwe nta kibazo ndavu. So gusa by the way uri kurya ibintu bisa neza agatoki ka fresh ibishyimbo bimeze fresh kuhera kuri inyogosho yayo nazo bigarukaho mu kanya gato akari imbere wabateguye kabisa. Donc kurya nuko bivuze ngo kurya kuri hotel nta gitangaza kirimo. Ubwo icyo muwa mwifuza wenda cyangwa se wenda cyangwa mwese uyifuza ngo nkomeze nk'amazi y'ibishyimbo. Duhe na ka potage. Reba na ka potage.
ariko ari hahe kabisa usiku mu bantu baki hano muri Kigali barira kuri hotel kabisa kurira kuri hotel rwa nkubwire nyakubaho wa president republika rejambo ryiza yavuze ngo gaciro nitwe tukiha sibyo kuko ushaka gusanga nubundi harufu hano umuntu ufata ibihumbi bitanu akabimara ari kunkurwagwa sibyo cyangwa se wenda hari abikoresha n'ikindi kitari buri cyo kumumarera munda kufata amafaranga ngaye nkaza kurya kuri hotel ikibazo kiri hehe cyaba ikibazo ahubwo ntabikoze urumva ikibazo si uko mbikoze kuko nka kuri Zebra Hotel Zebra Hotel nanjye nkimara kumenya ko bagira ibiryo byiza nahise mpakwamira ikibazo cyabaye iki ese osanze ibiryo byari fresh nkuko babikubwiye cyaba bagabaragabura ariko ngeze kuri buffet yabo Ewa nugera kuri buffet yabo kabisa ugatangira kubyubuha wumva. Ewa tusanze nantu wa fresh atu ise yarakayaga ewa na mu ndawe hirya no hino nekeza ku Zebra Hotel na hano abantu bakwiye kugana. Ya ikintu cyari cyahanzanye uyu munsi. Narinje gutuza nanishimira ko mfite video cyujuje miliyoni mu gihe cy'ukwezi views. Simvuge miliyoni ngo abantu bumva amafaranga. Kuko views ntabwo miliyoni ntabwo ari igare miliyoni y'amafaranga ngire ngo abakora YouTube bo barabizi imibare yabyo baba babizi ariko niba nshoboye gukora video ni episode ya 59 ikaba yujuje miliyoni mu gihe cy'ukwezi kumwe ndetse ahubwo harenzeho ijana ni ukuvuga ngo icyo kina ifite n'indi video iri hejuru ya miliyoni 3 ifite miliyoni 905 ifite miliyoni 905 nibo abantu bamaze kuyireba kamuvuge mu rugano ukikorocya nasuzya harya vanga nasuzya nasuzya buno niba nasuzya buno sinzi ukuntu babyikiriza niba nasuzya buno ubikora ute koko yo ibanga rya mbere ni ugukora ni ukuvuga ngo kora ibintu byinshi abantu bahitemo ibyo bareba kimwe kiragerayo ikindi kiragwa mu nzira ni rwo rugendo rw'ibintu byacu. By the way rero reka nkubwire ko tuje hano kubwa impamvu nyinshi zitandukanye turaza kuganira ku bijyanye n'ako kazi za filime zawe ndetse n'ubuzima busanzwe muri rusange reka tubanze tukure kubanza utamire dukomeze tuganire nta kibazo. Alright. Reka rero mbabwire ko kuba twemere ko tuganira nubwo ari ku meza nacyo bitwaye kuko we ni umuntu mukuru kandi ubwo abazi impamvu nta kibazo. Byakuno amakuru y'iminsi myinshi rero amakuru ni meza ndashima imana ndashima imana muri byose kuko imana hari ibintu byinshi yagiye dukorera tubibonesha amaso yacu tubibonesha amaso yacu haruko imana yagiye iduhindurira ibyiciro turayishima amina reka tujye tubwira n'abantu bashimire bayda abantu rwose buryo imana nikugirira neza ukabona biracamo urya tujye twiga no gushima ni sawa hanyuma wenda kuba kunzi ba BigTown bakubonye bwa mbere kuri ishene bashobora kuba nakubonye wenda mbere arabashyashya arabashyashya wabibwira gute mu buryo bw'amazina ya nitwa Habiyaremye Vensa nyine aka Byakunuka kuko ni ryo zina ry'akazi aba ndu umunyarwanda aba mvuka mu karere ka Nyamasheke niho mvuka ya ngo Byakunuka nibyo ngibyo by'ingenzi nibyo hanyuma kuvuga ko narabyumvise kuva abantu bavuga ngo Byakunuka buriya n'umuntu w'umusirimu cyane sinzi niba abasirimu ariko ruko barera mu hantu hasirimu nkaha ariko ukunze kugara kurira mu mahoteli gufatira lunch ahantu heza ahantu wahenze munakibaza se ubwo bushobozi ubukura hehe reka nkubwire buriya ikintu ushaka gusobanura kuba umuntu yarya nabi ntabwo ari uko aba abuze ubushobozi kandi burya ibintu byose ni mu mutwe no gutegura uko wateguye ibintu byawe ni kubikora ikindi kandi nge ntabwo meze nk'abandi atunga amafaranga akazurira indege bwa mbere agiye kwivuza mu Buhinde never rimwe na rimwe ahubwo akagaruka no muri Serikeye ntaze no kuvuga uko yahabonye abyumvise kandi ayafite ayakorera aya mafaranga ayafite ayatunze ndetse na menshi sibyo ubuse reka nkubutuvugisha ukuri erega hoteli ni ahantu nk'ahandi
ahubwo bitangira gupfira mu mutwe ariko harahenze ariko guhenda ushaka kuvuga niki cyangwa ahenda ubusa oya icyo nshaka kuvuga guhenda ni ubuse ko ari umuntu ufite igitsina akagikura 100,000 urwo no rugero rutari kure ukaba utaje muri hotel ngo uryipura 5,000 ukagura igitsina cy'100,000 ibyo bintu nawe bigereranye ibintu byose ni hano ni mu mutwe ni mu mutwe okay umuntu yakumva tuvuga ngo ukunda kurira muri hotel iryo no hino ubu ngubu navuga ko hotel imwe muri hotel zimo zakuryohe cyane kigani ni buriya zebla hotel ni hotel ubona ifite specialty nyinshi hakubeshye hano nkunda gatoki bagira bazi guteka gatoki neza ariko bagateka mu mavuta gakase neza kuryo nawe ukareba ugahita ukirunga ukuntu kasaga ngeze hani amerwa ranye uru niko nahereho ndakamaze ndagacuritse ndagacuritse ani ya fresh kabisa mu byanjye no gutamira ni fresh kabisa nga zebra hotel nge ku ruhande rwanjye ariko wenda bandi suko ariko ku ruhande rwanjye ariko by'umwihariko nkwenda nk'abantu baderutse mu Rwanda bari muri za diaspora zitandukanye wahabwira ko hotel zo mu Rwanda zimaze kugera ku ruhe rwego hotel zo mu Rwanda zimaze gutera imbere kuko simvuga ngo zimaze gutera imbere kuko mbere si impazi nari ntarayikandagiramo urumva ngiye kuvuga ngo ndazikompora n'izo hambere ntakubeshye urumva njya gugera muri hotel akatutwariraga muri za mukubita umwice wariye muri hotel bwa mbere ryari nariye muri hotel bwa mbere ntari mu Rwanda hari igihugu nari ndimo ndira nariye muri hotel iri ahantu hitwa Free State ni hotel nariyemo bwa mbere ahandi bwa mbere nagiye muri Serena tujye twa tujyanyeyo n'umusaza witwa Karisa Rugano hari biro byari byabereyeyo kuko icyo gihe nabaga mu itorero ryo ryitwaga Mutabaruka hanyuma ni naho ahantu hambere nshobora kuba narasebye kuko hari ibirahure bihari ugira ngo harakinguye kubera ku gihe ubwami najya nkubitaho umutwe najya nkubitaho umutwe abantu barimo imbere bose barikanga bagira ngo ni grenade ibaguye ariko ni bya ni yasi turimo ni amateka ni amateka uyukije umusaza umusaza wigeze kuza muri convention sinzi kuko arashobora kuba arakumvise avuga ati ngo bagenderaga ku mazi avuga amakaro mw'abantu umwe reka nkubwire jado buriya inshuro nyinshi iyo tugize hari ukuntu tumeze ntabwo bijya bitworohera kuvuga amateka yacu yahashize nta muntu ushobora kukubwira ati nigeze kurwara imvunja nta muntu wakubwira ati ako gusa wenda nka samusure nigeze mbona zirwaye namubonye zirwaye we tubiziranyeho naramubonye zakwica ntacyo yantwara kuko arabizi kuko mamya neza ko sinzi niba kubirenge yakiriho inkovu zayo ariko yararwaye nese mukomoka hamwe buri buryo dukomoka hamwe ahubwo reka nkubwire buriya iburengerazuba cyangwa se buri wese aho avuka yagombye kuhubaha kuko haramwubahishije amatwara afite niho ayakesha buriya dufite abantu benshi bavukayo barimo ba Jay Polly urumva polisi bavuka icyangwa barimo bitwa ba Pastor P urumva ba Mani Marite ba Mani Marite ndazimuye mwihangane ndazimuye wenda Jay Polly avuka icyangwa uhitwa mu kirambo sure cyane kaya vanga umwana w'inyamirambo aramba bashe tuzayonda se nkwereke wabo ariko rero abantu baturuka mu ntara ejo neza miganira none ndimbati burya abantu baturuka mu byaro uziko bamaze ari no bamaze kwibyamamare usanga abantu bamaze kuba bakire hano mu gihugu akaba nta munya mu gyuzamu karega burya nababande akenshi ubona nyine baba bafite aho bageze urumva baba bafite aho bageze muvandi ntuze kwandura reko tutwaka isi itubone kuko umva se twaguhenze nkubwire ututwaka twampenze reka nkwifotorezeho sibyo rubanda hose babibone bamenye ko Imana yahinduye amateka hari ikibazo mfitanye nawe ndakwishyura twikomereze mu server ukabura mwirukanye ndamwirukanye ndamwirukanye ako reka turebe tukatubebe banamugane nk'amazina y'aba artiste bakomeye kabisa kandi usanga barakuvuye mu byaro bandi mbate bariya
Ndimbati nibyo koko bose ni mu ntara rega Kigali nyine Kigali ni ihahiro ari nayo mpamvu mu byukuri Kigali yubahwe Kigali yubahwe reka manze nsuhuza ahubwo guverineri w'umujyi wa Kigali harya no umuntu guverineri reka nsuhuze guverineri w'umujyi wa Kigali kubera ko haraducumbikiye reka none se naducumbikiye urumva ahubwo ikintu kimwe twagombye gukora duke tubonye urumva duke tubonye twagombye gusubira inyuma tukajya guteza imbere aho tuvuka ntituhibagirwe sibyo icyo kibazo kisa nkaho cyagaragaye muraza mwagera Kigali mukibagirwa aya gatamiro akavuto nkavuture nkaguture ari kubayeho neza koko ega kurira muri hotel mana we nzagukura ku cyavu nkwicazanye n'ibikomango aribwo ndigufata kakoko none nta gitangazo kirimo kuba nicaye ha ministre nawe ari hariya nuko ntamuzi wenda ariko cyangwa se ari mu kandi ga parti ariko reka nkubwire jado ngiye kunumba njye nkunda kwicungira uduhoteli ruhenze mfite bitanu byanjye nkajya kurya y'umuneke umwe ariko byihuse dore se ndicara gutya ngahita ngira kakaguruka kandi wambaye neza ndagerageza kakaguru nkakazamura gutya ku buryo ministre cyangwa se undi muntu w'umukiriro natangahita mfata ka bike gahita nita ntawumenye ibyanjye shato reka nkubwire inshuro nyinshi uzatekereza bitewe n'ahuba uzatekereza bitewe n'abo mugendana uzatekereza bijyanye n'uko witwara nibyo nakubwiye mu byukuri ibitekerezo nta ahantu byagukira se ni hehe ibitekerezo byaguka ya ni ku bitekerezo bigenda byaguka sibyo wowe rero mu gihe yohane byo kabisa sibyo ikindi kandi nk'ubu ngubu nicara hano kuri hoteli hari umukire ushobora kuza akambwira ati dupanga proje business kuko babona ndi umukire mugenzi we kandi se ashanda ingofero none se byakuno ari bice bibiri twabifatamo icyo gihe ntago byaba ari ukwisimbukuza cyangwa kwipasa muremure cyangwa se ntago nyine reka tukivuga kuri iyo cyangwa reka mbisobanure neza ari umuntu ushobora kuvuga ati barabyakunuka ashobora kuba yisimbukuruje kujya kuri hano minisiteri nde ariko nanone nawe ushobora kuvuga ati burya uzihe ariko kwiha no kwisimbukuruza jado jado reka nkubwire niba ushaka kumenya agaciro k'iby'isi uzagende kwirimbo hamara iminota 30 sibyo cyangwa ugende ureba amafoto aba ari kunuza kumva uzasanga na abantu babasimwe akenshi uzasanga n'abantu nutari umusirimu iyo bagiye gushyiraho ifoto ye barayifata bakayeditinga bakayisirimura kuki nzajya gusirimukira hariya se n'abantu ngasirimukira hano nasirimukiye ahanga sibyo ubu si igitangaza ko ndafite amafaranga naburumpa ibiceri bibiri byo kurya irindazi ariko byakuruha ko ndamutse mpfuye nagira usororo cyane kino kucyumva amafaranga mumfashisha napfuye mwayamaye nkarya nkiri muzima mwayamaye nkayatema urumva kunundi urupfu ruhita yari kunema ari abantu nzi bameze nkawe avuga ati ahuye ngo nkwere icupa rimwe wenda aho kunywera amacupa atanu muri ndagazwe nankwera rimwe kuri hoteli byose byuvuga n'ibiki pfa kuba ufite agashati kawe gafuze urumva agakweto gateye ipasi urumva ikibazo kiri hehe ngayo nguko rero murumva ko rero filozofi yawe n'impamvu uri hano n'impamvu ukunda kubara ahantu nk'aha ngaha abantu bayumvise rwose iranumvikana byumvikane kuko njye ndi umusirimu mu mutwe ibindi byose byo kuri banki n'amakofi nibishaka bizarorera ariko ndi umusirimu mu mutwe se ntihari umuntu wari utunze miliyoni 50 utarakandagira muri hoteli sibyo wa wundi yo yaciye agahigo ajya mu biryo gakaryo capati za turu wasatunze miliyoni 50 ayo se nka yatunge aragahera yo ngayo amafaranga yo gutunga ibyo ntazarya ako uzi kugura
dina kugira ku rwego rwo kugura dina ntugira umuntu twaramo uharifti ariko iyo upfuye ugenda inyuma baba ndi bakagenda imbere nawe nyumvira cyibintu ndukubyumva neza amasomo y'abantu biyima ndumva uri kuyatanga uri gukubita mu mukicyo reka nkwereke rero ayandi masomo ngiye gutanga nkunda imana cyane jado imana ni umukozi w'umuhanga ntishobora kukunyorosha ngo igutunga nyumere nkayo iryo kosa ntiyarikora iragufatika guha mabuno meza buri umukobwa ya mabuno buri wese yifuza ariko amenya meza aryo wabyumvise amenya meza aryo wabyumvise iragufata ikaguha matama meza ameza aryo ako ibirenge imeze bityo byumvise n'inkweto ntizijyamo sibyo kumera nka yanga imana umva sereka nge mbikambye mbigusobanurira imana iragufatika kugira umukobwa unyorosheje neza ahantu hose utekanye ariko ukanuka igikara ntabwo imana yakora ikosa ryo kukwigurana wa mugabo iryo kosa ntabwo imana yariko ni insazi cyangwa ikaguha ibyo byose agasura keza agataye keza ari umukobwa ariko mu mutwe wapi ihangana gato uyu muntu reka mukupe kugira ngo tubikomereze ikiganiro ndumva niba atihutirwa atihutirwa oya reka nkubwire arihutirwa ariko aho ari bumbonero hose arambona twiganirire by the way uri umwe mu bantu bafite shene nziza muri no minsi biterwa ariko nuyireba arabayikunze kandi benshi bikanagaragara niba ushobora gukora video ikagira miliyoni 9 cyangwa miliyoni numva ko mu byo bumwe cyangwa ubundi arabakunze gahunda zanyu za ibikorwa byanyu ariko akari nabandi bafigira ubundi kuntu babivuga bagati bino bintu ati byaje kuri social media birakomeye ejo mu ndero mbona mbona itangazo wenda uragenda unyunganira risohowe n'umugabo umwe uvuga yuko ayoboye urugaga rw'abakinnyi ba filime mu Rwanda ndetse naradibonye wararibonye impamvu imwe zimwe mu mpamvu zitumye ndaha rero ukumenya impamvu wasose kuri urwo rutonde kandi ikintu nabonye bimwe mu byo biyama biranakomeye baragira bati hariho abamamaza ubusambanyi bihabanye n'umuco wacu w'abanyarwanda byinshi bitandukanye warabibonye ibi bintu ngewe ikintu nabivugaho ni byiza ko dusigasira umuco wacu nk'abanyarwanda kuko umuco niwo tugira abo turi bo sibyo tusigasire tuwiteho kandi tuwurinde ariko nje ntabwo nza kuvuga ngo ibyo bintu ngire byinshi mbivugaho byo kwamamaza ubusambanyi kubera ko nje nta busambanyi namamaza video zanjye nyina uzazikurikire neza ni comedy nta hantu hamwe uzigera ubona byakunuka nambaye ubusa cyangwa ndi gukinisha umukinnyi wambaye ubusa iryo kosa sinjya ndikora sibyo kuba umuntu yakwambara imyenda migufi n'umunzira turababona bambaye imyenda migufi cyo nta gitangaza kirimo sibyo mu nzira turababona bambaye imyenda migufi kuba yakwambara migufi akajya imbere ya kamera icyo si ikibazo njewe nta na rimwe nta bishego nyina muturuka kuri episode ya mbere mugere kuri episode ya 80 niyo ngezeho tuvugana uyu munsi nasoye 80 ni comedy ahubwo rimwe na rimwe muzasanga inyigisho tuba twigisha zirakakaye twigisha inyigisho zikakaye ko nk'urugero niba nshaka gukina comedy ngaragaza uburyo ki umugore aca inyuma umugabo we ifoke hagomba kuba hari uri gukina nka wa mugore uca inyuma umugabo we niba ndi gukina comedy wenda ngaragaza umugabo wagiye kugura indaya hagomba kugaragara uwakinnye nk'indaya uko niko bimeze mu by'ukuri kandi burya YouTube nayo iraduhana iyo ukinnye ibintu byangiza bishobora kwangiza community baguha email ikubwira ko iyo video isibwe bahita bayikubita umutuku ako kanya mu kivugano bayikuraho bakanaguhana ushobora strike ushobora kumara icyumweru utaprodinga bibiri cyangwa se channel ikavaho burundu ni ukuvuga ngo gusa ntabwo wenda twagombye kureba kwifata ngo twibone mu ndorerwamo y'abandi bose wenda twagombye kugira umwe ariko nk'abanyarwanda bijyanye na wa muco wacu navugaga ariko
mpamya neza ko nyine social media ni social media impamvu tuma nkubwira gutyo ugende kuri Instagram sibyo uraza gusangaho abakobwa bambaye amakariso kandi bacu sibyo amakariso wenda bariya barebye munuza muri cadre ya video ya cinema kuko wenda niyo bashinzwe niyo bakuriye ariko basake no mu mpande zose bakore no mu mpande zose none se umuhanzi we ntajya nakoresha umukobwa wambaye ikariso yaktinga erega buriya kuri ya yaktinze nibwo indirimbo igera kuri uko yayiteguye we abayiteguye mu buryo bwo kuyigeza kuri ntabwo abayiteguye mu buryo wenda bwo kugira ibyo ngibyo gusa bantu mu nkurikira turinde umuco wacu nibyo nababwiraga ibintu byose byo kwambara ubusa tubireke tukine ibintu biduha amafaranga hako nanone bitadusenye sibyo bitadusenye hagataho rero byakuno nkundira ingingo twiganireho neza kuko ari impamvu urumva byavuzwe ariko abantu babakene n'ubusobanuro bwanyu kugira ngo babe bumve ko muri collect mu buryo bwimbitse kandi so hari ibibazo bibiri ngiye kukubaza hari kijyanye wenda kuri committee guideline ya YouTube ishobora gusanga detecting amajwi avugwa kireke yaba y'umuntu akakuriportinga ibijyanye n'amagambo none navugirwa muri filime zanyu unacyo ugisobanure noneho kuri iyo ngingo kuvuga ngo ubusa nabwo uraza kuduhaho overview yabyo ese umuntu wambaye ubusa ntashobora kuba ari umuntu wambaye ibintu bigufi kuko njye mbibona abantu bakuru hano muri society tuvuga ati duri yambaye ubusa kuko ababona yambaye ibintu bigufi cyane umuntu wambaye ubusa agomba kuba abameze ate mbese kuri wowe bo ku ruhande rwanjye simbizi ngiye nkurikije uko nabibona buriya uko iminsi igenda izamuka y'iterambere ni nako n'ibindi byose bigenda bizamukana sibyo nibyo kuko amajyambere aradutaha wenda twirinde ko imungu nayo yataha sibyo itaha y'amajyambere ikinyarwanda wa mugabo we abantu banabimenye ndabizi ikinyarwanda gikomeye ngenzi ikinyarwanda kuko ugerageze rwose cyoroshye buriya na mbere najyaga nkora ibyo gusabira abageni cyangwa se kuba MC cyangwa se kuvuga n'amazina y'inka buriya nayo ndayazi urumva ibyo ngibyo wenda ni byari biciye so wari ukuvuga rero ibijyanye no kwambara ubusa nge ntabwo kugira kuri no saha ntabwo nagushushanyiriza umuntu wambaye ubusa ngo mukubwire sibyo kuko ngiyewe umuntu wambaye ubusa nahamya neza ko ari umuntu udafite umwenda n'umwe yambaye cyane ko buriya tuba dufite imyanya yo kurindwa sibyo kuko nk'urugero ntabwo waba uri umuntu ngo ugende wanitse amabere kandi amabere agaciro k'amabere twese turakazi ni inkongoro twese yadukamiye sibyo ntabwo nawe nakugira inama yo kugenda ushyize igitsina hanze sibyo ibyo ngibyo ubutandukiriye kuko urumva uriya n'umwanya w'ibanga maybe mbona jado yambaye ubusa mpita nibona ari njye wambaye ubusa kuko uteye niko nteye ari nayo mpamvu ubona rimwe na rimwe na leta ifata initiative ikabirinda kuko akenshi uzasanga ari ibintu twese duhuriyeho so rero kuvuga ngo umuntu wambaye ubusa shado ugiye kureba nko ku myenda cyangwa ku myambaro kuri ubu ngubu byanakugora cyane kugira ngo ujye gufata umuntu imyenda ye yayiguze mu isoko yayishyuye amafaranga ye ni uburenganzira bwe kuyambara sibyo nusi ko mu nsengero bagiye bambaye za minare mu nsengero ari mu nzu y'Imana sibyo kwambara ubusanjye ntabwo numva icyo bisobanuye ntabwo nzi bikwambara ubusa icyo ari cyo kuri wowe mbese kwambara ubusa ni ukugaragaza imyanya y'ibanga hisha imyanya y'ibanga bisa ahandi bitwaye iki ko umuntu yabona ahandi bitwaye iki hisha imyanya y'ibanga ni ku ruhande rwanjye ariko ese ubundi byakuno ibyo bita ibishegu cyangwa se amashusho asa nk'akurura abagabo sinzi niba ari n'amashusho akurura abagore agiye kirwa kuri YouTube simbizi ubwo mbese mu buryo bw'amarangamutima utekereza ko kuki ari yarebwa cyane kuri YouTube bo ubundi buri yarega ikintu cyitwa social media iri kugenda ibisoko mpuzamahanga kuko nk'ubyo mfunguye kuri YouTube nshobora kudasangaho n'ibyo munyarwanda ariko ngasanga ibyo munyanigeria
ngasangamo ibyo mu Tanzania ngasangamo ibyo mu Burundi ngasangamo ibyo mu Nyakenya ese undi bwo bizakuraho uko nabirebye nindebe ibyo mu Nyakenya ngo sinzaba mbirebye buriya nibaza ko ku ruhande rwanjye social media habaho na ambiance brava habaho ambiance ni nkuko mbere habagaho tubyiniro urabizi ikintu bitaga bimansoro nta muntu umwe wajyaga mu kimansoro none se ntibyakorwaga imbere y'abantu bo ntabwo sinshyigikiye ngo ibyo bikorwe kose munaza kwihangana nta n'umwe ndibuze gushyigikira ngo akore ibi ngibi kuko nanjye nta bishegu nkora nta muntu nshyigikiye gukora ibishegu kuko nanjye nta bishegu nkora ngiyewe nkina comedy niho umwuga wanjye untunze kandi utunze n'abanjye abakteri banjye urabatunze udutunze turi abantu benshi sibyo Ese babonaga ko ari ibishegu kina umuntu ubona ko byakunuka nkina ibishegu uwo ngo rwose ahindura umuvuno nge ntago nkina ibishegu kuko ngiyewe uzasange comedy yanjye yose irangira yigisha reba nkira video ni video ya 9 sibyo yanto 9 ayitwa ulama 9 a ni video uko nitangira itangira umugore agiye ku kazi umugabo we agahita ajya guheheta umuturanyi paka akajya kumurunguruka muri dusha ibyo bintu sugira ngo ntibibaho none se nyine n'izi niba twakira biriya bintu turi gukora n'amakinamico dukina imico y'abantu ahubwo wenda rushobora kubabara kuko twakinnye ibye nekereza ko ahubwo mu byukuri nubwo sinzi niba ari ikibazo cyanjye cyangwa ikibazo cya wenda cy'umurongo mugari wa YouTube kuko ibyo mushyiraho nundi abatabigenewe babana bari mu kigero cy'imyaka 18 barabireba bivuze iki rero bivuze ngo ari ibintu by'abakuru bijyaho cyangwa n'amagambo akwiye kumvwa n'abantu bakuru kuko baba babimenye cyangwa se basanzwe basikari ibintu bibaho ariko ugasanga hajemo no kubabyakumvwa nabo bana batoye Uya ahubwo reka nkubwire nanjye ngira ikintu nisabira ababyeyi. Babyeyi niba udashaka ku mwana wawe arebe ibintu birwa kuri social media mwime telefone. Umubuze uburyo bwose bushoboka bwatuma harahanahurira na social media. Sibyo? Uruhande araza guca amagiye kwiga umwemerera agende yige. Ariko murinde telefone. Kubera ko nibyo ndi kukubwira YouTube ni ikigega kinini cyane kinini cyane. Kibaho ibintu byinshi bitandukanye ibintu bihuje abaturage batuye isi yo hafi ya bose nta gihugu na kimwe ngira ngo abashinwa hari no batagira YouTube kubera ko bo bafite ibyabo ariko bantu b'Imana hari ibintu umundi tugomba kwirinda ngiyewe ku ruhande rwanjye twirinde guhohotera abana sibyo kuko nubona umwana uwite wibona nk'umubyeyi we umurinde muri ubwo buryo sibyo guhohotera abana hari nakandi kantu bavuze ko gukinisha abana batoya amashusho y'urukoza soni nabyo ubwabyo bikojeje soni kumva wafata umwana ukajya kumukinisha ibintu by'urukoza soni ubwabyo bikojeje soni kubera ko muri uriya mwana abikoze ku myaka afite bishoboka ko azagera mu myaka biriya bintu atabikunda icyo gihe roza warabibinjijemo mbere yuko wabikunda ibyo ngibyo tubireke twirinde rwose gukoresha abana mu mashusho akakaye reka nyita akakaye kuko y'abakuru atabagenewe hari ahantu ugeze uvuga nko ku magambo tuvuga dukina tuvuga uzumve amagambo avugwa ku maradiyo amwe namwe ngo ni ibiganiro by'ukubaka ingo kuri wa masaha kuze ijoro cekarindira nkubwire none se wowe uyeze ukorere perereza cyangwa se wakoze ubuye bushakashatsi bukwereka kwa abo bana baryamye rega abana nabo hari abacanye ku maso wa mugabo anda age igomba kuba yaryamye kereka igihe habaye uburangare bw'iki bwababye nyine ninde wakubwiye kuba baryamye niko byakakwiye kuba bimeze nyine niko byakakwiye kuba bimeze ariko ikintu kitwa radio sibyo radio irarivuga bugacye sibyo ntabwo avuga ngo uwo mwana ngo arabagize reka nkubwire jadu ngo ngende ivugira ku ruhande rwanjye sinkene bishe gumva ko akene bishe ku ruhande rwe namugirira namwe kubireka
ako nje ntabishego nyina ukuntu ndi kubyumva usa nkaho uvuga ati bakomye urusyo ni bakome ningasire mu kinyarwanda cyiza mbese nubwo wenda ari kijyanye na sinema bakomojeho ariko biri nahandi biri kuri radio biri ku nyine akenshi nyine mu ndirimbo biri kuri Instagram jado nta muntu wigeze ampamagara ngo ambwire ngo we byakunuka ukina ibishego ibyo nabibonye umuntu za mu matangazo bibona no kubinyamakuru bimwe na bimwe nta muntu yigeze ambwira ati byakunuka ukina ibishego ahubwo rwose ntanje nzakomeza muri uwo mujyo kudakina ibishego ko ntabyo nyina utegereza ko abagushyizeho bakurikije ikirere simbizi ubwo bafite ibyo bagendeyeho nibo babizi nge ntabyo nzi ako icyo nzi cyo byakunuka ntabwo nyina ibishego ese byakunuka wowe wemera ko reka nkubwire impamvu ngiye feedback ya comment z'abafana banje susi zishima comedy nkino kandi nibo nkinira sibyo simbizi nge ntabishego nyina byuzi rwose ntabishego abe namba shego usenge nakwifata nkajya kwerekana ibintu byanjye arararara nako jana nako z'abantu bikene hanzanga nako zibatu kajya kubyanika byanitse neza je se nabikomeye noneho uza kubishaka kaza vuba tinje gushaka nakaboga gahishi irekera ushaja do agashaka ibyo yeretse se yose arabaye ubu nakwifata kuko nkajya gufata iyi mari yanjye ngo ngiye kwanika kuri kamera gute se nshaka kugera kuki ahajye nakora none se byakuntu wemera ko noneho basa ari abahari babikora bo mu Rwanda kandi ntawe njya kujajinga uwumva mu mutima wabikora azabyihane ariko nje ntawe njya kujajinga kuko nta kwanza bo ntibandeba gusa icyo nababwira dusigasira umuco hari ibintu byinshi buriya hari ibintu byinshi ahubwo abantu bakuriye umuco wenda arakantu nabasaba kuri aho habaho ibiganiro byinshi habaho ibiganiro byinshi tuvuga kwenda byangiza umuco nabo nibakore ibiganiro byinshi bisigasira umuco nibiba ngombwa natwe batwiyambaze sibyo umuco wacu dufatanye kuwurinda sibyo kubera ko impamvu itumye nkubwira kuriya bafata amatorero yacu ya matorero ahamiriza nk'ubu ngubu urabona kubera ikibazo cya covid ayo matorero ntabwo ari gukora cyane sibyo bafate ayo matorero bayatera inkunga bakora indirimbo zijyanye n'umuco wacu niho basohora indirimbo nyinshi kuko ubu ntabwo wakubwira ngo itorero ngo burifite ubushobozi bwo gukora indirimbo kuko nta bushobozi bahana noneho kuri YouTube nayo nizo ndirimbo z'umuco wacu nazo zigeho bafata abasaza bazi kurasa umuhunda cyangwa se bazi ku abasaza bavune sambwe abana bikina amatavu ababyeyi bazi impundu z'urwanaga zirangire sibyo ibikwerere amariza atamika intambye mbese natwe twishime muri uwo mujyo ndakivuga mba numengeyo kabisa ndakivuga iyo tuza kugira mu mujyo wo gukereka ikinyarwanda ari abana benshi batari kubyumva ibyo twaganiriye sibyo abantu bakuru wenda nabo bamwe na bamwe by the way none se byakuntu wene iki kintu reka tuze tunagana ku musozo wacyo tukiganiriyeho bihagije ariko ni nayo mpamvu nyamukuru ikiganiro cyacu cy'uyu munsi none kuba hari urwo rugaga sinzi wenda niba wowe unarwemera ruvuga yuko ruhagarariye abakinnyi ba filime cyangwa se urugaga nyarwanda rwa sinema ukaba waragaragayeho ufite gahunda ki wenda yo kugaragaza ko bakubeshyira ube mu buryo bwo kubegera ese mu gihe byaba bibaye ngombwa ko bafashe cyangwa se bafashe umwanzuro yuko wemejwe mu bakina ibishegu bagafata n'umwanzuro wo kuguhagarika no kuguha warning wabihagarika ntabwo numva uburyo bampagarikamo ko ntabwo ndi kubushaka mbubone kubera ko rega igihugu cyacu gifite abayobozi bazi kureba kure sibyo abayobozi b'u Rwanda bazi kureba kure mbisubiremo kuko nabo bazi kujajinga bakamenya bati iki ngiki kirangiza iki ntabwo cyangiza kugera kuri no saha maze amezi agera muri atanu nkorera cano yanjye nyina komedi
iyo nza kuba hari uburyo kinangiza community cyangwa se hari byo nangiza simpamya ko ubuyobozi bwa butarampamagara ngo bumbwire buti byakunuka rekeraho ngaho sibyo mpamya neza ko ntabwo byagira naho ibyo urwo rugaga urambaje utese urarwemera ntabwo nabura kurwemera kuko singe warushyizeho sibyo ntabwo urumva nje ntabwo najya kurwanya ikintu ntazi uko cyakozwe sibyo ntabwo nakirwanya kuko ushaka gusanga ndarwatugirira inyungu ariko urwo rugaga niba ruriho uburyo rwaba rukoramo bwaba nabwo atari bwiza kuko niba nta na rimwe nitwebwe abagenerwa nitwebwe abafatanye bikorwa mu rwo rugaga nta telefone nimwe nari nakira imbwira ati byakunuka hari urugaga urunuru waruzamo ntabwo wateke we uzarebe akenshi jadoreka ngurugero rumwe ko nyako wa president wa republika ajya amanuka kaza hasi ku mudugudu burya perezida bamanutse kugira ngo ahure n'umuturage uhari utabashije kugera kuri presidence icyo ndakikubwiye ni ukuvuga ngo nabari abayobozi b'urugaga nibamanuke begera abagenerwa bikorwa babagira inama babigisha umurongo bakwiye gukora mu byo babigisha umurongo bagomba kugenderaho ushaka gusanga uriya yarabikoze kubw'uko nta wundi murongo yahawe agomba kugenderaho nibaza ko kugira ngo ukore ngo urutonde ngo rw'amacano runaka ahubwo ushakisha amanumero y'abantu ba telefone ubabwira uti rwose ndifuza ko turifuza ko twabigenza gutya nk'umuyobozi ndifuza ko twafatanya kuko burya ngo inkingi imwigera inzu kandi ngo inyaka mwenyaga imwe baravuga ngo ntukabe umwe jado sibyo kuko buriya twebwe buriya urugaga ni igiti twe tukaba amashami sibyo na leta ikabimizi izo ni inzego zose zigomba gufatanya tugafatanya kugira ngo uwo muco wacu turinde kuko buriya leta harantu ushaka kubibona wenda ikabona habaho nk'amashusho akabije wenda natwe harayaduca mu maso tukabibona tukabona ko ayo ngayo akabije ariko nkanje ntabwo nahamagara umuntu ngo mubwire ati ibyo bintu bireke kuko sinzi icyamuteye gufata umurongo w'ibyo ngibyo bantu b'urugaga ni mumanuke mwegera bateri cyane ko ntacano nimwe mwashaka nyirayo cyangwa se uyiyobora ngo mumuburi ni mumanuke mwegera bateri banyu mubaganirize sibyo niyo makubwira ngo umudepite yivanga akajya inyamajege kuninze akagenda akajya iburasirazuba akagenda Nyamirama akajya zaruramira akajya za rusera akagenda akaganira n'abaturage ni ukuvuga ngo azi neza ko babaturage ari imbaraga zabo nge ntakubeshye urugero rwiza ni perezida wacu sibyo wenda nk'ubu hajeho ibintu bya covid bitagihuza abantu benshi yamanukaga akaganira n'abaturage abaturage bakishima mu mutima bakumva baguwe neza sibyo aho ikibazo kiri akahava nakikemuye sibyo kandi n'ubu ngubu birakorwa n'ubu barabikora bakemura ibibazo mu buryo bwose butandukanye ukabona umuturage arishimye nta muntu ukirengana nibaza rero ko nabo ntabwo bazaturenganya ntabwo bakora ikintu cyo kurenganya umuntu bazashyira mu gaciro byakuntu bibaye ngombwa ko filime zanyu zihagarara cyangwa se na leta ikabigira intervention bikemezwa ko zihagarara wabyakira ute leta ntabwo yahagarika filime ntabwo yabikora none se leta irabikora irabikora se kuko ibona bitadutunze ahubwo buriya leta nk'umubyeyi umubyeyi yegera umwana yabona kuko twebwe turi abana ba leta sibyo ntabwo turi abana bigenga turi abana ba leta turi abana b'igihugu leta ibonye bimeze uko bamanuka baduha umurongo none natwe tukarwana no kubahiriza wa murongo ntabwo leta iryo kosa yarikora nk'ubwije ukuri leta ntabwo leta ifata umuturage kunda cyangwa ku munwa ahubwo leta ifasha umuturage uburyo ki atakwifata atya atakwizirika umukanda kubera ko nibyo ndi kukubwira niwe umukinnyi yaje gukina nibyo bitana akabicyura sibyo akabicyura
aragenda gaburira umwana agaburira umuvandimwe ayasangire nabandi sibyo kandi iyo mafaranga uzahana buryo tuba tuyakuye ayo mafaranga tuba tuyasahuye muri Amerika yego tuba twayakora ariko tuba tuyavanye muri Amerika muri Google hey ariyo mafaranga buryo tuba tuyavanye muri Amerika harageze ngo natwe Amerika tuyisonge hey tuyisonge tuyisonge wikura hagafaranga sibyo eh nuko uvuga ngo nibaza ko YouTube nibyo koko abayikoresha bayikoresha neza sibyo twirinde wenda nk'ibintu byo kuba twashyiraho cyatwakora ibintu byo gusebya igihugu niba ikintu kibaye ukumva utakishimiye cyenda inze leta ifite inzego zitandukanye cyakurwego runako bibabwire feriya mbere ntabwo ari kuri social media no ubu se wowe wafata so ukajya kumutaranga ku muganda sibyo niba umubyeyi kumva ko igihugu ari umubyeyi wafata umubyeyi wawe ukajya kumutaranga ku karubanda washuka mwegera zuka munoshuka umubyeyi utari kureba umubyeyi hariho bitari kugenda neza nakubeshye bunge n'umuyobozi w'umudugudu aho ntuyabyumve aho nabona yakojeje nagenda nkawe mubwira ntaguca ku ruhande ntamiyaga ngaye nguko hari umusaza umwe twigize kuganira arambwira ati se atabo bana ubundi muravuga ngo bari kwangiza umuco bari guta umuco ubundi barawugize ubwo bitumye nibaza ese ubundi numva values cyangwa se indangagaciro z'umuco nyarwanda yaba abakinyi mukinisha yaba namwe ubwanyu muhamuhagarariye ibikorwa byanyu mu mafilimi atandukanye ntavuga ko ndishobora kuba tubarenganya ahubwo umuco mukina ari uwo muzi mwasanze mu isi ahubwo tubabwira ko mwihishe nta n'uwo mwigeze ahubwo rega uziko buriya abana benshi generation iriho wenda ya abana bakiri batoye ni bake yo ushaka kubaza uti uruho ni iki urweso ni iki uruhabuzo ni iki munyarwanda akwiye kwambara ingasire ni iki munyarwanda wa kera yambaraga atya sibyo ahubwo ni bakaza amasomo natwe tumenye amateka neza y'umuco sibyo tumenye tuti twumva rukara rwa bishingo rwishe umuzungu cyabigenje atya urumva mbese bare ukubashinja kwangiza umuco mutanamenye ntabwo navuga ko tutawumenye kuko nkanjye ku myaka yanjye hari byinshi nzi sibyo hari byinshi nzi hano ubwo njyewe na simbiza ariko amugana biterwa n'umuco wari wo kuko umuco wacu ushingiye ku bintu byinshi ushingiye ku bintu byinshi cyane bitandukanye ni nayo mpamvu ahubwo hagombye kwikaza amasomo cyane y'umuco sibyo ahubwo se ikindi mwitangazo rya rura rugaga nabonye hari ahantu bavuze ngo turinde umuco bo nk'urugaga bafite izihe ngamba zo kwigisha abantu umuco sibyo cyangwa se bagize uruhare mu kubaha aha cyangwa se uruhare mu kuba kuko birakwiye ko tugomba kuba nk'umubumbe w'isi kuri umubumbe w'isi uteye tugafatanya twese umuco tukawubumbatira tukawusigasira noneho baravuga ngo nta gikuru kibura gikuru cyacyo sibyo abadukuriye bakatwegera bakadusogongeza kuri wa muco kugira ngo natwe tube ibyatwa mu batware tuzahabona ijambo tugendeye ku byo dukora kuko ibintu dukora buriya natwe n'ubusizi n'ubwanditse okay bo tusa nk'abanzura kuri ingingo wenda ku ruhande rwanjye uko mbyumva mu byukuri ntago twabora kwirengagiza wenda nk'umuntu wagize amahirwe agasogongera gato kukitwa cyangwa se kucyari cyari umuco nyarwanda usa nk'aho uri gucika ubu ngubu ahita abona ko exactly umuco bamwe bari kuca reka ngaruka kandi gatoya buriya amadini je nshobora kuba wenda ndi mu idini runaka wenda ndo umudivantisti narangiza wenda nkajya gukora muri burarirwa cyangwa se wenda ndi umwadeperi ngiye gukora muri burarirwa
Icyo gihe wabyitwaramo ute? Ba icyo gihe kubera karakazi of course uzaha umwanya akazi. Uzakora akazi ariko ntuzakora ibiri muri. None se ubaye nyine usengera nko muri ADPR ukabona akazi muri burarirwa. Ko kwandika twa dupapuro tugaragaza ko inzoga yabiryoshye. Aho gapapuro wakandika? Nge nakandika ku ruhande rwanjye. Ikibi ni ukuyinywa ahubwo. Okay, jado reka tuireka twese reka nkubwire. Nabakora itabi bandikaho ko ryica. Ariko ushobora gusanga batanarimwe. Kuko ubwabandikaho ko iritabi rirangiza ririca. Ariko rikaza rikajya hanze abantu bakarinywa kandi binanditse babiri. Jado wankundiye tugasoza. Nacyo bitwaye. Ariko reka dusoze twanzura byakuno. Kuri icyo kintu wenda tugire n'ibitekerezo runaka dutanga dufatanyije. Nkunge nk'umunyamakuru mu isira ry'umunyamakuru nawe uri mu kinyo filime ari kuzina umuco mu byukuri numva ko ku giti cyanjye urahora ngwira ko byumva ahubwo hakwiye gushyirwa ingamba zikomeye zo gucengeza cyangwa se gusogonyeza ya young generation umuco iyo turi gukina hari nkaho umuntu ashobora kuvuga ngo gukuna sibyo cyangwa gucimyeyo no navuga ngo gukuna cyangwa gucimyeyo umuntu ati ati dore hahi atavuze ibishego gukuna n'icyaha gukuna n'ikosa gucimyeyo n'ikosa si umuco wacu se ntibyigishwa gase birananditse ibitangazamakuru biranditse hari ibintu umuntu tudaca ku ruhande si hari ibintu twebwe tudaca ku ruhande ariko urumva ari amagambo adakwiye gukoreshwa muri sosiyete nk'ayaye akoreshwa ahantu hihariye for example nk'ayaye nk'ayo ngayajyanye ni myanya y'ibanga cyangwa se yajyanye ni myanya y'ibanga ndikukubaza mu gitabo cyacu gucimyeyo byitwa ngo iki gucimyeyo uko byagenda kose bijyanye n'icyo ni myanya y'ibanga nyine y'ikiremwa muntu kandi byanga bikunze none se jadon niba byabararizwaga mu muco wacu byo iryo jambo ryo nituricha ntuzaba turi kuwuca ntago bivuze ngo turice ahubwo ikibazo naho turivugira ntago ikibazo ari ukubica ahubwo ikibazo naho turivugira neza si igikari cyacu ubundi se abana batangiye kubikora ibyo byo gucimye bafite imyaka ingahe social media imeze nk'ikiza nk'indangururamajwi ni nko kujya mu mujyi rwagati iryo jambo ndamutse ndivuze umunyamerika araryumva iryo jambo se kuva umwe ndeko nafashe ibyacu mbishyira hanze oya ariko umwana arabyumva umwana tugize amahirwe ahubwo yakura abizi tugize amahirwe yakura abizi akanasana bikora ahubwo ni waba ari umugisha ndumiwe koko Byakunuka reka dusoze utubwira gatoya kuri proje zawe unatubwira na gahunda uteganyije abanyarwanda ese nyuma wenda zira komedi ukora nta zindi filime wenda zitandukanye na komedi zitari komedi za drama se za action zindi uteganyije gukorera abantu bimeze bite wa mugabo ngiye byakunuka ndi umukomedi ibindi rwose mbona bikina ariko umujyi wanjye ni komedi abanyarwanda ubwo mwitegure ko ndi kubashakira komedi zirushijeho ariko ngiye umujyi wanjye ni komedi ibyo byo bya drama ngiye ntabwo ari byanjye Kugeza rero n'icyo wabwira abantu abakunzi bawe abakurikira ibihangano byawe n'abashaka kukugana gira ubutumwa nyine ubagendera mbere y'uko tushyira akadomo ku kiganiro cy'uyu munsi ndashimira abanyarwanda muri rusange ko banshyigikira kubera ko ziriya views ingira nibo nzikesha bravo ku banyarwanda mbashimira ariko nanone nshishikariza abantu ko uwiteguye cyangwa ukora ibishego abireke dusigasire umuco ukine niba ari komedi ukine komedi ifite icyo yigisha abantu ariko uzarebe umuganga yajya kuvura igitsebe arabanza akagitoneka ni nayo mpamvu wumva rimwe na rimwe duhera ku magambo akakaye ariko bikaza kurangira dutanze mesaje ubwo rero ikindi ni bagiye kuri Byakunuka Sherif komedi bakole subscribe bakore comment subscribe ntabwo nanze kubivuga ngitangira babimenye barabimvugishije harasha harahiye urumva naranabikwepaga bavuga nkavuga ibindi ikindi jado nimugiye kukubwira ko ndi n'umufana wa Rayon Sport
ubanze kugira utagacanze ntabwo kandi nayo ntagacanze mu gikundiro ni hebe Rayon Sport aho gukize neza muri bon imeze neza ako ari ikintu kimwe nshaka kubwira abakunzi ba Rayon Sport icyo kintu nka kibasaba by'umwe hariko niba uzi neza ko nta n'igiceri cy'icumi utanga mu ikipe ya Rayon Sport wijya kujajinga ibyakozwe muri Rayon Sport hari uburyo bwinshi bwo gutera inkunga ikipe mese bimeze nko kugaya umugabo ko yariye nabo tamuhaye fata igihumbi gishyira ku kanyenyeri hanyuma cyaje ku gihumbi ugikurikiza amagambo ariko wizana amagambo ntacyo watanzeyo nimutanga ubushobozi dukigikira ikipe wijya kugaya sugira ngo yakinye atya kandi utamuzaniye Christian kintu muzanjije igo muri Kongo rimurusha hanyuma n'irikina neza uvuga ati kombe sugira ntacyo yaramaze kandi kindi abakinnyi ba Rayon Sport nabo mbasaba ikintu kimwe mujye mu kibuga nk'abantu bagiye kwitangira abafana bagende bitangira abafana ibintu bya Blinkadeira by'imikino babivemo bagiye mu kibuga batangerezereza tubaha amafaranga sibyo ikindi kandi niba ufana Rayon Sport ukaba utarakanda subscribe kuri BigTown umenye kuvu rwose iyo mifanire idahwitse kuri Big Town cyindu kuri subscribe uje nje ndi kuvuga amacana atatu sa nuza byakunuka sheriff comment niyo ya mbere ya kuri Big Town ya kabiri ya gatatu ya kuri channel ya Rayon Sport kuri subscribe ha nibyo ngibyo sibyo ejo no kare gatatu bikore ubundi twibereye mwisi yo kwenjoyinga Okay, nuko bimeze rero kadushimire cyane muze byakunuka umuntu w'umupapa cyane kabisa turagushimiye twaganire neza ibisobanuro watanga kuri filime zawe byose abantu babyumvise ubwo rero nibizakurikira tuzabyumva niba guhagarika tuzanakubaza none banashyiraho comment kuri iki kiganiro bashyiraho comment naho bagira icyo babivugaho Yeah. Katubashimire rero mukomeze mu kandi subscribe muri benshi mukomeze mudukurikire mudubitekerezo inyunganizi aho muri hose mu nguni zose angle zose zisi nizera ko mwese mu akenshi mutugeraho niyo waba uri mu bushinwa ngira ngo rubyo ko kutugeraho mukomeze rero mu ryoherwe n'ubuzima cyo tubifuriza ngiye wayoboye ikiganiro rero jado tuyishime ariko nandi kumwe na mugenzi wanjye byakunuka turabasezeye twese bye bye ciao